uri no kuroha urwo rugo uruhaye itandukanirizo, uruhaye reinforcement, urupushingiye muri angle rutari rurimo. Wowe wemeranywe nk'umusilamu nk'umuco wiwe, yemeranywa nk'umudive ku muco wiwe, bemera kubana nk'umusilamu ndari umudive, ntacyo bibatwaye. Ariko we kura enforcement yawe ukasemo ushaka gukora umwe kugira ngo umuvane mu gice kiwe, uraba urimo gukata connection yabo biyubakiye mu myaka 10, 25 ibiri bakundanyemo, kuko nivyo bari bemeranyijwe. Amadini yirinde gukora amakosa nk'ayo ngayo. Either niba nari umusilamu ndari umukristo, ngicyo nakagiye inama ndi pastor cyangwa ndi shehe cyangwa ndi padiri, nuko banza kwabaza barabyemeranywa, nuko basezeranya mu mvugo yose iboneye ni imbere y'Imana. Murabye imbere y'Imana, mwese musenga Imana, yego murabye yego, sawa, ndabasezeranije imbere y'Imana, apana imbere ya Christian, apana imbere ya Islam, apana imbere y'Imana. Yahere hepfo mu bukoroni, abakoroni baduintroducinze amadini, banatwumvishe ko amadini, idini bagiye kudushyiramo ari idini rya nyaryo. Nintabazwa muri iryo dini ndaba ntafite icyo mfana nawo muntu cyane. Ari no hatangira akantu kavuga ngo nyine ngo kuba ndi muri idini urari muri idini bisa nkaho dutandukanye kure mu myumvire cyane. So ikibazo cyabaho cyari cyerero cyari kuvuga ngo kubera ko hari introduction yakozwe ko umuntu uri mu idini agomba gushaka n'uwo mu idini ryiwe, byari bisobanuye ko umuntu uri mu idini rya Catholic biraza kugorana gushaka n'umuntu mu idini rya Adventist cyangwa Islam cyangwa ni mentality y'iki cyangwa depere. Ni mentality y'umuzungu watwumvishije ko umuntu uri mu idini runaka atandukanye n'uwo muntu ukundi cyane, ko noneho wenda nko ku bice bibiri cyane Catholic Christian kamifata muri angle ya Christian na Islam, umwe yitundu ko ari umupagani. My question is, who knows this word? Gutu umukatolike Christian yifataga hamya adashidikanya ko umuyisilamu ari umupagani cyangwa se byasenga cyangwa se atazajya mu ijuru, byose baba ni ntuzajya mu ijuru, Imana we ntuzi ibyo urimo. Gutu umuyisilamu yifata kihandagaza n'ururimi rwiwe akita mu Christian ko atazijya yinjira muri rya juru rya Jannah ko barigita. My question is, ninde wa waraganiye n'Imana? Murakaza neza nshuti bavandimwe badukurikirana kuri Direct Media YouTube channel yacu, twongeye kubakira. Tugarutse mu kiganiro cyacu mu gace muri segment bita One Side Podcast. Ko mubibona twakiriye mwarimu Master of the Master mu kiganiro cyacu cya podcast. Murakaza neza. Asante sana kabisa. Yego. Meze bite wewe? Sawa, ni sawa. Umunsi uri kwiyumvute? Ni sawa, ibintu bimeze neza cyane. Nakabeho rimwe na rimwe nyine kazamo no kudufura, ariko nyine turashima Imana. Yego. Ibintu ni amahoro cyane. No munsi rero cyatumye tugutumira kugira tuganirize ibintu tugiye kuganira birakomeye. Yego. Birimo n'urujijo cyane, ibintu bibera ku isi nyine muri society nk'ibisanzwe. Topic yo no munsi turagira ngo tuganirize ibintu bijyanye na relationship. Yego. Ariko ikubiye mu madini. Yego. Ugasanga nk'umutipe cyangwa umukobwa ni umuyisilamu, undi ni umudive, undi ni umukatolike, undi ni umuadeperi, ariko ugasanga relationship barayikoze bisanzwe nk'urubyiruko, ariko byagera ku kintu cyo gukora marriage akazaho nyine inzitizi z'amadini. Nkawe urabyumva gute? Wow, ni ingingo nini ndende cyane. Wenda ni excuse aho abantu ibyo tugiye kuvuga ni opinions, ni ibitekerezo bitavanaho iby'abandi, ni ibintu kandi nawe ushobora gutekereza uko bishaka, kandi nkeka ko umuntu umunsi ku wundi icyakamufashije no gutekereza
agatekereza apana kuvuga ko ugomba kuba mwisi kuko ubishaka. So relationship cyangwa se urushako rushingira ku madini ni nayo se tugezemo. Si nayo se tugezemo niko byanatangiye. Nkeka ko nsubiye inyuma gatoya no kubisekuruza byacu mu bakurambere, imiryango yashakanaga n'imiryango, abasinga, abazigaba, abashambo, ati wenda abashambo bashaka n'abazigaba. Rero nkeka ko no ku madini kuza nyuma yaho bashobora kuba barakopiye icyo kintu, niko njya mbibona, ni opinions ndi gutanga uko amadini yaje nyuma. Nko mu Rwanda niho ndi kuvuga cyane, yaje nyuma hari imiryango nyine, abasinga, abanyigi, ibintu nk'ibyo ngibyo. So kandi ubundi wasanga mbere wenda hari imiryango ishobora gushakana, hari imiryango ishobora gushakana, gika abanyarwanda babyizeraga niko babifataga. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo niba icyo kintu gishobora kuba cyarabayeho, ku ruhande rumwe ntabwo ndaza kujudginga amadini cyane, ahubwo ndaza kubitwaramo perspective y'abantu. Urumva ko ni nkaho bakomereje muri wa mujyo abantu bariho. Wenda tuzi kugenda ango ya kabiri y'ingaruka mbi none amadini ashobora kuba yaragize muri icyo kintu, ariko ku ngaruka ya mbere sinyita mbi cyangwa se nziza, ndayita ingaruka isanzwe nyene ko ni reality bihari. Nuko twagize nyene icyo kintu kivuga ngo kubera ko imiryango agomba kubigize gute ihari, iriho yumvikana, ikora, hari abashakana, hari abororozanya, hari abagabirana inka, hari abagira gute. Nyaka ko ari nako byanagenaga cyane mu rushako. Wenda umuryango runaka kubashaka kwa runaka, umuryango ntibashaka kubona kubera ko hari icyo bapfana, cyane ko bahuraga nko mu itaramo yakwiziye bakabata umukobwa wanjye nzamugushyingira cyangwa se ndamuguhaye, kandi uko bikaba ariko bimeze, akaba ari nk'igihango. By'amateka by'abari byinshi cyane ko n'ikiganiro nzi ko gifite iminota mikeya, ariko mbere ho gato nyine ku mateka n'undi twa dufite iyo ango isa nkaho igoyemo. Iza ry'amadini rero nko mu kinyejana cya 20 by'umwihariko, ubwo nabwo nko mu Rwanda yaje isa nkaho ikomereza ku muyo iyo mico isanzwe yari ihari. Ahubwo abazungu nyine ko nyine ari abazungu bazi ku-evaluating ibintu, bazi ku-modernizinga ibintu byabo mu rwego rumwe cyangwa se ubundi, cyane ko yari colonial aspect bajemo. Ntago bagomba guhindura imico y'abanyarwanda cyangwa se abantu muri rusange basanze mu ibyo bintu, bagomba gukopinga n'iyo mico ariko bagahinduramo bitewe na aspect bashaka kuba bajyamo. Urumva rero n'ubundi ntago ndajya mu mateka colonization n'ibyo tuzabiganiraho n'indi ngingo, ariko nko mu bijyanye n'inshako nkeka ko abantu abanyarwanda bahise batumbagiriza aho ngaho, bava muri ya miryango byo yashakanagamo. Wenda sibye ko n'ubu ngubu hari imiryango ikibigenderaho rwose, akaba ari umuryango ushakana n'uyu muryango, ushaka n'umuryango kibigenderaho. Njye nta nubwo nanabyanga, mbona ari sawa kuko ntabwo umuco ni umuco nyine, n'uburyo umuco wabera umuco wari umuco. So nkeka ko rero kuri iyo ango mu madini amaze gusa nk'akura, hajemo aspect abantu batigize bumva. Ntabwo umuzungu yazanye amadini kuko yaradukunze, ntabwo introducinze Catholic, Islam n'ibindi kuko nyine babonaga nta mana tuzi. Na mbere y'amadini u Rwanda rwari rufite imana dusenga, imana y'u Rwanda, imana y'u Rwanda igataha i Rwanda, imana zagenga ibintu bitandukanye. Yewe na coping navuga ngo bakoresheje, ubwo nabisubiyeho inyuma gatoya, kukubwira ngo hari abantu ngo ducisha amasengesho kugira ngo batagatifu n'abindi kugira ngo badusabire. Nako mbere basengaga ba Gihanga nabande ba Ryangombe kurundi ba Nyabingi n'ibiki, niyo ngo bacishaga amasengesho. N'ubundi niyo abazungu ba modernizinze bakita batagatifu n'ibindi. Abantu baze kunyumva ni opinions zihari, nta ruhande tubogamiyeho. So rero nyine niko byagendaga. N'ubundi imbere hahozeho nyine copy paste y'ibintu abazungu baje bakamodernizinga. Imana yarasenga ko ukabwira umuntu ko umunyarwanda atasengaga imana wari kubukosheje. So ku madini rero no kurushako bigahurira hehe, habayeho kuvuga ngo inshako cyane cyane nko mu myaka kuva mu gihe cya 2021, kuva nko muri za 47 nyuma y'intambara kabiri y'isi.
urumva nibwo mu Rwanda nibwo muri Afurika by'umwihariko haba imyivangatanye cyane bavuga bashaka ubwigenge ibihugu byinshi kabisa n'u Rwanda nyine 3-1-3-2 abarundi gutya ibintu nk'ibyo ngibyo iyo ango ni nabwo amadini nka katolike cyane yari irimo gukura cyane. So bisobanuye iki rero byagomba kuvuga ko kuko abantu batangiye kuko abazungu batangiye gusa nkaho boranze kugera muri cadre ko y'amacakubiri yabaye nko mu Rwanda ariko mu gihe nko madini abazungu batangiye gufata abantu bavuga ati uzi n'ibindi niba ugomba kwemera Imana ugomba kuba uri bwarizwa mu idini eka tuvuge katolike abanyakatolike no kuvuga muri sanse ati tugiye kukwemerera ubwigenge ariko turabarizwa tugukoroniza muri no nguni katolike n'ibindi n'andi madini agiye azaho nyuma ko katolike ni ryo dini navuga ngo rikuze cyane mu Rwanda. So habaye iki rero baturage kuko babaga ari nko benshi hafi 97 ko katolike mu Rwanda kuva hagati ya 50 na 90 yari hafi 90+% ku baturage bose mu Rwanda hafi 90+. Rero bisobanuye ko umuntu utari muri iryo torero cyangwa se mu idini yari umupagani ko babyitaga umuntu utemera Imana pagani cyangwa se muri iyo angle. Rero bisobanuye ko umuntu utari muri iryo dini niba nabaze kuba ngewe umukatolike ntabwo nashakana n'umupagani ubwo ni umupagani ntabwo nashakana n'umuntu utemera Imana mu yandi magambo cyane kamaze kwinjira mu ngingo mwabyumvishije noneho yahereye hepfo mu bukoroni abakoroni badusinze amadini banatwumvishe ko amadini idini bagiye kudushyiramo ari idini rya nyaryo nintabazwa muri iryo dini ndaba ntafite icyo mfana nawo muntu cyane ari naho hatangiye akantu kavuga ngo nyine ngo kuba ndi muri idini urari muri idini bisa nkaho dutandukanye kure mu myumvire cyane. Haje kwa revolutions andi madini batangiye ko introduce abangirikani kuko nyuma ya katolika abangirikani bose bentroducinga abaproso bazamo muri za 80 na 90 abadventist binjiramo Islam muri za 1992 Islam na mbere yari hari gatari kubari bake cyane ko yari gace cyane nko ku ntwara arazanya mirambo bari bakeya nyine amadini agenda yinjiramo. So ikibazo cyabaho cyari cyerero cyari kuvuga ngo kubera ko hari introduction yakozwe ko umuntu uri mu idini agomba gushaka n'uwo mu idini ryiwe byari bisobanuye ko umuntu uri mu idini rya Catholic biraza kugorana gushaka n'umuntu mu idini rya Adventist cyangwa Islam cyangwa ni mentality y'iki cyangwa DPR ni mentality y'umuzungu watwumvishije ko umuntu uri mu idini runaka atandukanye n'uwo muntu ukundi cyane ko noneho wenda nko ku bice bibiri cyane Catholic Christian kamifata muri angle ya Christian na Islam umwe yitundu kari umupagani. My question is who knows this word gutu umukatolike Christian yifataga hamya adashidikanya ko umuyisilamu ari umupagani cyangwa se byasenga cyangwa se atazajya mu ijuru byose baba ni ntuzajya mu ijuru Imana we ntuzi ibyo uri gutu umuyisilamu yifata kihandagaza n'ururimi rwiwe akita mu Christian ko atazijya yinjira muri rya juru rya Jannah ko barigita. My question is ninde waraganiye n'Imana akambwira ko ingwa zaba ari ukuri yazaba ari ikintu ese ubundi finally dusanze ku munsi w'imperuka cyangwa se ko wa munsi uva ngo wibarura ibintu byose Imana yarabipanze ya script yandikiye kugira ngo wenda tuwe muri ro ango ese bisanze n'ibintu byose expectinga nta kintu n'iki na kimwe cyari kiri natwe turi scam no usanga turi scam ndumva bikomeje kugorana bisanze nta iyo ango tutekereza utarabayeho muri aspect ndi kuzana abantu banyumve neza rimwe na rimwe twibeshya ko idini mbarizwamo itorero nsengamo cyangwa se aho mbarizwa mu gice runaka muri ministry runaka ariho hanyaho ariko the truth is church mosques insengero za kiliziya ntago ariho habarizwa Imana ntago ariho haditambayindinga ko umuntu azimana nabisobanuye na mbere y'ibyo bintu biza mu Rwanda abanyarwanda barasengaga yewe ushobora no kubyita ko ari ibyirwamana ariko basengaga Imana kuko
tugiye mu kuri kwa nyako Imana yamyeho izagumaho izanakomeza inariho. So the truth is icyo twakarebye nimba mutima n'umutima wacu. Ese mu marangamutima yawe Imana ikubajije ati kugira ngo ujye mu ijuru kubwawe ufite ijuru n'urugero ari wowe ufite ijuru niki wagenderaho? Abenshi twavuze ku kintu cyitwa ibikorwa byiza, kugira ibikorwa byiza ukorera ikiremwa muntu cyangwa se ukorera iyo si washyizweho. Ese ugiye kwipima wowe munyarwandakazi nawe wumva ikinyarwanda, ugiye kwipima wowe ari wowe utanga ijuru, wakiha iryo juru? Ugiye kwipima wamaze kumva ko hari ibikorwa byiza wakiha iryo juru? Niyo mindset twakwiye dufite uyu munsi, ni ugutesha tukavuga ngo ese ko dukeneye ijuru, ko turimo kuryana n'amadini Islam, Catholic, Christian, something else, ko turi kuryana, njye mbaye ndutanga ijuru bundi njye naryiha? Ese ko ijuru niba ari ibyo bikorwa byiza, niba ari umuco mwiza, niba ari imbamutima nziza, niba ari ukurwanya ibyo byaha, niba binabaho simbizi, wowe wakiha iryo juru? Mu yandi magambo, mu ijambo ryoroshye, idini rya nyaryo ni wowe. Yego. Bibiliya ishobora kuba inabivuga ngo turi insengero, right? Cyane. Hafi aho ngaho. Nemera neza ko twe n'imbamutima zacu aho harimo idini rya nyaryo. Kuko ninkora ibikorwa byiza, nimba nakoze ibikorwa byiza nyine nsabwa nk'umuntu, niba nafashije rubanda nyamwinshi, niba nimbahoronije muri njyewe, undi akaza akaba ajya mu nsengero ariko akora ibikorwa bibi, Imana ikambwira ko umuntu agiye mu nsengero ugiye kujya mu ijuru, aho nzagana n'Imana. Nzamaza eyes to eyes, me and you, God listen to me. Wagendeye kuki? Yari kujya mu rusengero cyangwa yari gukora ibikorwa byiza? Twese turacyafite iyo quotes itarimo kumvikana. So ariko muri angle ya mbere y'amadini nda guclarifyinga ku myumvire, opinions zanjye, nta mpamvu n'imwe ihari yuko wabyuka mu gitondo wita umuntu ikindi kintu kitari cyo wishingishe ngo ni idini. Nyamara iryo dini ryavutse udahari, ryashinzwe udahari, n'uwarishinze ntumuzi icyo yaragamije, na n'ubu ntituzi icyo yaragamije, no kuza no cyane cyane nk'iwacu muri Afurika no mu Rwanda twabye dufite umuco wacu, umuco barawurimbagura abazungu, niyo tuzi ibyo bagamije. Simple as that. Niba ushaka kubaka idini, yego ntawe mbujije kuba yaba ndi umuyisilamu rwose, ndi umuyisilamu, ntawe mbujije kuba yaba mu idini ye ryose, ariko idini rya mbere ni mu mutima wawe. Kora ibikorwa byiza, ba wowe wanyawe. Muri Islam avuga ngo Islam ni umuco mwiza, gira umuco mwiza. Uraho ngaho uri kuvuga ibintu ntashaka kuvuga kuri kamera, uri ko ntashaka kuvuga kuri kamera, ukambwira ko ngo you are the one uzajya mu ijuru. Ngo uzajya mu ijuru. Come on, are you sure? Mukanya nabajije ngo ubaye ari wowe utanga ijuru. Twamaze kubona ko ijuru ari umuco mwiza, ari ibikorwa byiza. Yego. Wowe waryiha, numara gusubiza ikibazo mu mutima wawe, uraza kumenya impamvu noneho. Okay, tugarutse aho ngaho, nanjye ditamushyira mu kibazo kigira giti ko usanga mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho dukorera, aho dutembera, aho urira, aho ugira ute, hatazamo involvement y'amadini. Ugasanga ukorana n'umwisilamu kandi mugakorana neza, mukabana neza, kampani kazamuka, ntunabigireho ikibazo, mukicarana mugasangira ku ntebe, ntibemo ikibazo. Ariko twagera kuri icyo gice cyo gushakana kariho haza ikibazo, biterwa n'iki? Urakoze cyane, urongeye mind aspect nkunze cyane. Twamaze kubona ko habamo introduction y'amacakubiri ashingiye ku madini. Umuntu winjiye mu rusengero niba urabegeranye n'Imana, utinjiye mu rusengero arabegeranye na Satani ko ngo yawe mupagani. Mentality umuzungu yaraje dukubitamo imyaka irenga magana n'amagana. Twumva twarabyonze to the extent uzarebe umwana uvutse asengera ahantu papa we cyangwa mama we ajya gusengera. Mu kwisa amahitamo yiwe. Ni imyumvire y'abantu badushyizemo bakadurohamo bakatujyana ahantu. Ibaze ko waje ikibazo cyiza cyane, ibaze ko dukorana amakampani agatera imbere, ibikorwa biremezo bigatera imbere, igihugu kigatera imbere, ari abayisilamu ari abakatolika bose bashyize hamwe, twagira mu rushaka ibintu bigatandukana. Ni ukubera iki? Ikibazo cyanjye kiragira giti, ese aho ni haba hakiri ya mentality y'ubukoroni twirengagije kuvuga? Simple as that.
niba urongora idini ntabwo ndi kumwe nawe cyane. Aho niho dushaka gusobanukirwa rero, kuko kurongora idini ni iki? Uraza kurongora Islam, ntabwo urarongora wenda Husina. Uraza kurongora Catholic, ntabwo urarongora wenda Jerry cyangwa Irene cyangwa someone else. Ugiye kurongora Anglican, ntabwo ugiye kurongora wenda Christella cyangwa se yego. Ntabwo ugiye kurongora idini, ugiye kurongora Anglican, ntabwo ugiye kurongora umuntu. Kuko nujya kurongora umuntu ntabwo urashingira ku idini, urashingira ku cyitwa character. Yego. None se bigaterwa n'iki kuvuga ngo uriyize, uri umukatolike, uri umuyisilamu, idini iryo ari ryo ryose usengeramo, ukabona umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umusore ukamukunda, ukaniyangaja mu kujya kumudetinga ugamije kuzamushyira mu rugo. Yego. Kandi wenda uwo mutima wawe uhamanya nuko ayo madini akurimo, n'ababyeyi bawe barimo ubizi, wenda deja uvuga ati wenda papa yashatse umukatolike, sokuru yashatse umukatolike, gutyo gutyo birakomeza urwo ruhererekana, nawe ubizi ariko ukiyangaja muri iyo line yo kumudetinga, kandi wenda kuri side imwe utekereza ati bishobora kutazakunda. Ni ukubera hariho ango ya mbere. Yego. Urukundo abenshi bakunda kurwita nyine ngo ni impumyi, ni kugira gute. Birashoboka ko nakunda n'amarangamutima. Yego. Birashoboka ko nakunda umuntu, yewe twabonye n'abantu bakunda ibintu abantu badashobotse, reka tuvuge gutyo. Umuntu akakunda umwicanyi zikari umwicanyi, umuntu agakunda bibaho cyane, urukundo rubaho cyane. Angere ya kabiri ni ikosa ryitwa ko naba engaged cyane, nzi ko ibyo bintu bitazashoboka, cyane cyane ku muco no ku idini mu muryango wanjye ubamo. Ari naho nkunda wenda kuvuga ngo twagatekereje kabiri mbere yuko burya nanone tuvugisha n'ukuri na reality hari, twe kujya kuvuga ngo yes ngomba making sure ko nanakundana n'umunsi nanakundana n'uki, ariko let's be real, end of the day uzakenera umuryango cyane, end of the day uzakenera inshuti, end of the day uzakenera ahantu wakuriye background izagusapotinga. Mbandi ugina nagira abantu mbere yuko uba engaged muri relationship, first of all banza umenye umuco w'umuntu, apana idini. Yego. Umuco w'umuntu. Imaze kumenya umuco w'umuntu, character na culture yiwe na family n'iki, burya binakora kudetermininga ngo ese niba tudahuje idini imico yacu irahuje, mbaye ndu engaging muri icyo kintu. Ntago nazagongwa na aspect ebyiri, umuco n'idini, culture and religious, ntago byazangonga, kuko iyo umuco wakunze idini ntago riba ikibazo. Icyo nicyo namaze gusobanukirwa, iyo umuco wakunze ntago idini riba ikibazo, ahubwo hakabiza ikibazo kimeze gutya. Rero hantu havuga ngo idini iyo ryajemo, aspect yakabiri nashaka kuvuga n'ubundi, niba ubona n'uwa muco utari gukunda neza, ese idini ryakorohereza ryo muri guhuza mu idini, mudahuje mu idini ni ukuri ko Imana bireke. Umuco niba wanze idini ntirikunde, bireke. Impamvu izino ange ebyiri reka mbisobanure neza, kano kantu wenda DJ Zana abaha. Njye kubwanjye nk'umunyarwanda nsobanura idini nk'umuco mwiza. Bisobanuye iki rero? Bisobanuye ngo ijambo kuba umuntu yajya mu idini runaka, waba umukristo mwiza, waba umukatolika, waba umwangilikani, umuprotestant, umuyisilamu, mu ADEPR ndetse n'ibindi mwiza, biragusaba ko ukora ibyo bikorwa byiza. Bikakujyana hehe rero? Bigusobanura kugira ngo mbone kuri wa musiramu mwiza, wa mukrishani mwiza, no ko ufite ya discipline. Mu yandi magambo ku bwanjye sobanura ko idini ryaje kugira ngo ritwigishe, dushyire kuri discipline runaka. Numve ko hari ibintu ngomba gutinya, hari ibintu ngomba kugendera kure, hari umuco ntagomba kwingengingamo, kuko hari ibintu tugomba kuba abantu twabaye mu bihe byashize, ubona nyine biri weird mu muco nyine mu byagiye bibaho byinshi, ugasanga nyine
ni byinshi twazabijyamo, ariko iyo ango y'idini igifata ko yaje kugira ngo nibura igihe discipline runaka ishyiraho abantu tugenderamo, ariko ntago yaje kugira ngo itandukanye abantu. Ntago idini ryaje kugira ngo umuyisilamu arijyane n'umukristian, ntago idini ryaje kugira ngo umukatolike ye kutumvikana n'umudive, ntago idini ryaje kugira ngo ADPR najye abona undi muntu ari wese batwumvikana mu idini rimwe baryane. Idini ryaje kugira ngo twubakire discipline, bivuze ngo aho waba usengera hose discipline yawe iramatari, kuko ninza kubona ko kugira ngo kwita kuri umuyisilamu mwiza merci, kugira nkwite kuri umukatolike mwiza nuko anyetse ya mico myiza yanyu, nuko anyetse nyine ko hari ahantu ngomba kuba ndi heza. So binasobanuye iki no muri kujya muri rwa rushako navugaga rero, ndaza kuba attached ku rushako we kugira ngo kugushaka ko ndi umuyisilamu nitwa Ismael, kugira ngo kugushaka we Angelique uri wenda umukatolike cyangwa se umuanglikani Samuel else, nuko uraza kunyeka ko ya mico myiza iri mu idini ryanyu nanjye nayikunda. Iyo nkunze ya mico myiza nibyo binyorohera kuza he muri rya dini, nabahera ku muco mwiza abyo meshejya ni kuvuga ndi kubona character noneho yawe wa muco ndi kubona, uraza gukunda ngiye papi nka Ismael kuko urimo kubona ko mfite umuco mwiza. Ndaza gukora gusobanukirwa ariko abantu bavuze ko Islam ari abantu bameze gutya, ariko ndi kubona uyu mujene nta kibazo, abese dafasha abana agira gute nyine umuco we ni mwiza. Aho niho twagatekereje twagatekereza ngo kuko asengera ibyo usenga byose nubwo ntashaka no kubyumva no kubyitaho, end of the day ushaka kuzasanga ku munsi w'imperuka hari indi pepa twibagiwe. Urakoze cyane, ariko uradusobanurire tubashe kumva buri wese arakiramo opinion yiwe, ariko aho ngaho nisenzanamo nanjye ikibazo gishobora kuba kigira yego umusore w'umukobwa musanze ku giti cyanyu murisuzumye musanga nta cyababuza gukundana, murakundanye ariko mugomba gukurikiza process wenda tuvuge nko ku muco yego ujyanye na ku madini. Nimba usabye ugakwa mukajya muri civile amategeko akabanza akabyemeza, icyo gihe abantu bose umuntu utekereza ati na rubanda aho bazagenda bavuga ati uyu muntu ashatse neza, nuko babazi ko mwagiye imbere y'Imana. Yego aho ngaho kitazi ikibazo kigira ute ko usanga nimba uri umwadeperi cyangwa umukatolike cyangwa iki ugakundana n'umusore cyangwa umukobwa wo mu idini mutandukanyije kugira ngo bemerere kubashyingira, ni hahandi usanga bari kuvuga ati wenda reka njye nko ku ba Christian bisanzwe ko kuri Islam ntabwo mbizi cyane, ugasanga baravuga ati kugira uwo muntu tubashyingire turabanza tumubatize. Ubwo urumva deja wa muntu bagiye kumuhindurira idini rye, umuco we ugasanga bigiye kugorana. Kandi nawe wenda tuvuge muri wowe idini ryawe umuco wawe urawukunda, ese kandi aho ngaho ikibazo kiragira ati njyewe nemere bambatize bampindurire kugira nshyingirwe wa muntu, cyangwa ahubwo urumva inama urayigira ibice bibiri, abantu ku giti cyabo n'amadini, cyangwa amadini ahinduke iyo nimba umuntu aje ari umukatolika ari umuyisilamu ari iki yakundanye n'umuntu mwemere mu bashyingire, hataje amande maneza yo kuvuga ngo urabanza ngo umuhindurire umubatize umugire ute. Aho ngaho watugiriye nta reka mpere ku bantu ku bajene nyine, kuko deja urumva umuntu yamaze gukundana n'umuntu we. Tugeze muri angle nziza, cyangwa se ko birengagize bareke kujya gushyingirwa mu madini, bo bashyingirwe mu murenge uko leta irabyemera, bo bajya kubana ku giti cyabo. Urakoze. Yego. Uburyo butatu. Uburyo bwa mbere, kuba wowe musore cyangwa umukobwa wakirengagiza kujya wakemera kujya kubatizwa ukaba muri Christian, ntabwo bisobanuye ko uri mu Christian. I'm being honest here. Ubwo beta bene n'abapasteri, pastor, shehe, padiri, gufata uwo musore cyangwa se uwo mukobwa ukamubatiza kugira ngo abashe gushyingirana n'uwo muntu, n'uwo mukobwa cyangwa se n'uwo musore. Ni kuvuga ngo uri kumwikubira ku nyungu zawe. Nukuri ndakurahirira ntago ari byo bisobanura ko aritaba umukristian mwiza, ntago aritaba umusilamu mwiza, ntago aritaba uwo muntu wifuza wa nyawe. Mukuri kuzuye nuko kwiyerutsaho kugira ngo igikorwa cye yifuza kigerweho. Gusa kwinde aspect uri no kuroha urwo rugo ruhaye itandukanirizo.
uruhaye reinforcement Urutandukanye urupushingiye muri angle rutari rurimo. Wowe wemeranywe nk'umusilamu nk'umuco wiwe, yemeranywa nk'umudive ku muco wiwe, bemera kubana nk'umusilamu ndari umudive, ntacyo bibatwaye. Ariko we kura enforcement yawe ukasemo ushaka gukura umwe kugira ngo umuvane mu gice kiwe, uraba urimo gukata connection yabo biyubakiye mu myaka 10-25 ibiri bakundanyemo, kuko nivyo bari bemeranyijwe. Mu yandi magambo, ku ruhande rwa mbere, amadini yirinde gukora amakosa nk'ayo ngayo. Either niba nari umusilamu ndari umukristo, ngicyo nakagiye inama ndi pastor cyangwa ndi sheikh cyangwa ndi padiri, nuko banza kubaza barabyemeranywa, nuko basezeranya mu mvugo yose iboneye, ni imbere y'Imana. Murabyemera imbere y'Imana? Mwese musenga Imana? Yego. Murabyemera? Yego. Sawa, ndabasezeranije imbere y'Imana. Apana imbere ya Christian, apana imbere ya Islam, apana imbere y'Imana. Biba nabaye byiza, mbona abazungu banabikora, tuje tunabigana, dore icyo mwatuzaniye n'ubundi ni iby'abazungu. Yes, biremeye ko mwakora agacaci hanze. Icyo nicyo nanjye nashakaga kugarukaho. Yego. Amadini ntagize reka sinjye ko bwanjye abantu babiri si ngombwa ngo bajye mu Imana. Imana ntaga mukundanye. Imana ikaba ibahaye umugisha. Ni ngombwa ko tujya muri kanisa. Njye ntabwo ko bwanjye ikanisa ari idusezeranye, ntabwo rizatuma nkukunda we mukobwa, ntabwo ikanisa cyangwa se muri mosque ari hazambwira ngo ngomba kugukunda. Aho ni hazaza aspect irumvikana masi, aspect irumvikana iragira giti kuko twakundanye niyo dushaka kugusezerana imbere y'Imana. Yes, aspect yo kwa twajya muri mosque, kwa twajya mu ikanisa ntacyo bintwaye, kuko nabyo ni umuco mwiza twabivuze, ni ukubaha abakuru n'abayobozi. Ariko nanone kuba twafata umuyobozi runaka, ndavuga umuyobozi mu idini cyangwa se mu itorero, akaza ku bushobozi n'imyemerere ye afite, akatwemera ko yadusezeranye imbere y'Imana, apana imbere cyane no muri corona na nyuma yo gufunga insengero hamaze harako bigakorwa. Si umugane, my question is ko insengero mbazifunze hamwe na hamwe, n'imisigiti bakayifunga hamwe na hamwe, byabujije ko abantu mu basezeranya kandi ahantu heza. Hari n'abakorera ubukwe ku Gisenyi babyise ku mazi, pastor araza, abantu ntabwo masezeranye imbere y'Imana. The question is still ntabwo ikiri noneho insengero n'amakanisa na mosque. Ikibazo kigiye kuba wenda imyemerera za kumvikana, abantu bahinduke twohinduke, twemere ko natwe dushaka kwemera Imana, dushaka kubaka umuryango nyarwanda uhamye, imiryango rusange ku isi hamye imeze neza. Iyo diversity icyitwa religious diversity ibeho, culture diversity ibeho. Ntihaze kuvuga ngo uko ndi umuyisilamu, uko ndi umukristo, uko ndi iki ngomba kubangamira umuntu, kandi nyamara urukundo and love wins. Urukundo n'urwa Nyagasani man, niyo ntabwo biba byumvikana ku muntu nyine wakorana n'umuntu ukirigwana nawe muri quartier muraturanye murasangira, nyine hari aspect mba ndashaka kumva aho ngaho, kuko end of the day wamushaka gutandukana nawe mu rukundo rwa nyarwo, ukamusha cyangwa ngo basenga mu idini rimwe. Ndetse nta diversity mo kubona zirenga ibihumbi n'ibihumbagaza z'abantu basengera muri Islam bose, abasengera muri Catholic bose, abasengera kuki se biba urukundo ni igeno rya Nyagasani. Bivuze ngo icyo kintu n'urugo ni igeno rya Nyagasani. Nyagasani ni wubaka bro, ntabwo ari idini. Ndabisubiramo, idini, itorero, ibiki n'ibiki ntabwo ari byubaka urugo. Urugo rwubakwa na Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala. Nyagasani ushoboye byose, Nyagasani we uzi igishoboka, Nyagasani uzi mwana igeno ryacu. Kuko uyu munsi ushaka kumubwira ngo bimeze gutya, wabyiha mu gitondo ugakundwa ugakunda, end of the day Nyagasani ni uzi epfo na ruguru, hirya ibumoso n'iburyo. Urugo rwubakwa na Allah, urugo rwubakwa n'Imana. Aba ni Icyarabu. Ibaze ko harimo n'abantu bapfaga ijambo ngo Allah. Hari umuntu ubwira ngo Jehova nisobanura Imana, ni sinzi ururimi n'Igihebura n'iki. Ubu tugeze naho man uzi kuntu baza mwana Messi. Ibaze ko isi sibye ko mbafata nk'injije abo bantu. Ibaze ko tugeze ahantu umuntu yifata akavuga ngo yamana yanyu ngo yitwa Ara, ngo baratanduka. Ngo yamana yanyu ngo yitwa Ara.
ngo ngo basenga imana yabo bita ngo Jehova, ngo basenga imana yabo bita ngo God. Yani ugeze muri mentality yo gutekereza ko ururimi ruguteranye n'umuvandimwe, ururimi kuba ufite ubujiji bwo kutamenya ntibikagushyire muri ango yo kuza guhenyura ibintu utazi. Niba utazi ko Allah ari icyarabu gisobanura imana mu kinyarwanda, none se indi mana isobanura iki? Suri mu kinyarwanda abashinwa bafite ijambo ryabo, bazana ijambo imana ryavuye. Yego, bazasoma igitabo cyitwa Alex Kagame, ni padre Alex, ni padre I think so, niyo we introduce ijambo imana mu Rwanda, n'umusizi. Imana mu Rwanda ryavuye hehe? Abanyarwanda twakushaga imana na mbere, kuko abanyuzungu baje bavuga bayise God, bayite Dieu. Dieu ni igifaransa. Ubwo uraje nambwire ko ngo hari ngo bandi ngo bafite imana itwa ngo Dieu, nabyo byita ikibazo. Ni ikibazo cy'ubujiji bwawe, ni ikibazo cyo kutamenya kwawe, ntago ari ikibazo cy'ijambo imana. Ugita uko ushaka. Ndakibaza n'umuntu nyine ukivuga ngo nyine ngo mwasenga ngo Allah undi ngasenga God. Come on, ladies and gentlemen, let's be somehow, you know, research, dutekereze, tugire za research mwana, kuko urazo man dufite ikibazo gikomeye. So simple as that. Muvandimwe udukurikiye, ntabwo turi kwigisha iby'amadini, turi kwiganira bisanzwe na opinions twabitanye tubivuga. Ururimi ntuze gutuma uhemukira ubogamira umuntu. Icyarabu kitume ubogamira Igifaransa, Igifaransa nigitume ubogamira Icyongereza. Urwo ni ururimi. Naho undi Imana ni imwe yonyine, ni Imana dusenga yo mu ijuru, niyo yaturemye, niyo yaremye iyo mu isi yose. Kabiri, muvandimwe nshuti yanjye, ijambo idini aho usengera ntaze gutuma urukundo rwawe rupfa. End of the day, Nyagasani niwe washyizeho urukundo, niwe wubaka urugo, niwe wubaka urugo. Niyo mwakundanye umugore umugabo, twabonye ingo nyinshi zakuze, zabayeho, zagize iyo zigera, kubera ko babanye batari uko basengeye mu itorero rimwe cyangwa se mu idini rimwe, kubera ko bakundanye urukundo rwa nyarwo. Tuzi n'abantu barenga igihumbi n'igihumbagaza batagira idini basengeramo, kandi bafite urugo rwiza cyane, bakora ibikorwa byiza cyane, bafite kuntu babanyeho neza cyane. Dufite abantu benshi, dufite ingero nyinshi z'abantu babayeho batagira aho babarizwa mu gusenga, ariko tuzi ibikorwa byiza byabo bakora biteye ubwoba, bakubwira ko insengero zabo ari imitima yabo. Tuzi abantu benshi uyu munsi bagize iyo bagera, bagize ibikorwa byiza bakorera isi, bagize influence nziza bagirira isi, batagira aho barizwa. Simvuze ko kugira aho barizwa ari ikibazo, kuko nanjye mfite aho mbarizwa, ngo Muislamu nawe uri umukatolika, undi ni umu-ADPR, undi ni umuki. Ni byiza koko twabibonye ko ari discipline, ni discipline nziza, bituma tuhari ibikorwa byiza dukora bitandukanye. Ariko nanone ntuze guhonyora uburenganzira bw'undi muntu udafite aho abarizwa, kuko ntuzi n'impamvu aho hantu yaba atahari. Ahubwo icyo bakoze, umva ijambo ryiza, icyo wagakoze, mwereke wa muco mwiza, mwereke ya mico myiza, ya bikorwa byiza, ya myitwarire myiza, niyo iraza gutuma umuntu araza kuva aho yarari akagusanga aho uri uyu munsi. Please think twice. Ikintu cyitwa character nicyo kiyobora umuntu mu isi. Yego, murakoze cyane. Ganga conclusion twafata ni nko kuvuga idini ntaho rihuriye n'urushako. Exactly. Simple as that. Idini nta hantu naha na rimwe ryakaye kuba rihura n'urushako. Ko Nyagasani niwe wubaka urugo. Reka idini rize rije gusapotinga igitekerezo. Yego. Reka itorero rize rije gusapotinga igitekerezo. Ntirize rije guhonyora urukundo rw'abantu babiri bikundaniye. Twakundanye imyaka 3, 5, 10, wowe pastor, wowe shehe, wowe nde, ku munota umwe gusa wumvishe ko ibyo bintu babitesha agaciro. Imana ntabwo nzi ko nawe yazakubabarira. Simple as that. Wakoze cyane kutuganiriza. Ndakeka abantu basobanukiwe. Yego. Buri wese nawe ashyireho opinion yiwe, abitekerezeho, twandikire muri comment, muduhe opinion yanyu uko mubyumva. Wenda next time twazongera tukabiganiraho mu gihe twaba tubonye akantu wenda katasobanutse neza. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ndongera mbasubiremo, nitwa Isumere Papi Muhinda. Natanze opinions, ntago nizi dini, sinizi by'amatorero, gusa ndi umunyarwanda nyine ureba ibintu ukuntu bimeze. Natanze opinions zanjye rwose. Washyiraho comment nziza, washyiraho negative comment tuzazikeneye kuko zidufasha kubaka mu bitekerezo. Gusa mbere yo kujya kwandika igitekerezo, jya ubanza ukarage ubwonko bwawe, utekereze kiraza gufasha iki,
kije kunganira iki uko nuza bya bitekerezo byawe nyine by'uko by'ubujiji bwawe Eh. by'abantu ufata Allah kamutandukanye na God nawe ndagusoma leta mbwira ngo igende. So thank you so much brothers. DJ wakoze cyane. murakoze cyane Nawe nawe wakoze cyane nawe. ibintu nakagaruka ni Direct Media Rwanda ni YouTube channel abantu bagenda bakora subscribe komeze mwirebere kugira mukomeze mwungure ubumenyi ku bintu byinshi bitandukanye murakoze cyane Wakoze cyane.